Nyabuneka, mbere yo kugira ngo urebe ino video, ndagira ngo mbanze mubwire ko itagamije gusebya cyangwa gupfobya abandi. Iyi video nyikoze kugira ngo nsubize umukunzi wacu wari wambajije kino kibazo, kugira ngo nzamukorere ubushakashatsi nifashishije ingingo zifatika kandi zifite ibihamya. Wumve ko umukunzi wacu yari yatubajije ngo gereranya umuhanzi wo mu gihugu cy'u Burundi bita Sat-B n'umuhanzi wo mu Rwanda bita Juno Kizigenza, ngo nurangiza ukoreshe ingingo zifatika utubwire urenze hagati yabo. Mu bushakashatsi nakoze bugaragaza yuko umuhanzi bita Sat-B wo mu gihugu cy'u Burundi, amazina ye bwite ubundi bamwita Bizimana Abubakar Karume, akaba yaravutse ku itariki 7 z'ukwa 12 mu 1989. Ku rubuga rwa YouTube akurikirwa n'abantu 478,000, kandi video ye ya mbere ikaba imaze imyaka 11 ku rubuga rwa YouTube. Kuri Instagram akurikirwa n'229,000, kuri Facebook akaba akurikirwa n'567,000, kuri TikTok akaba akurikirwa n'116,000, mu gihe indirimbo ye ya mbere yakunzwe bayita Beautiful, akaba ari kumwe n'umuhanzi wo mu Rwanda bita Meddy, ikaba imaze kurebwa n'abantu bangana na 5,700,000. Wumve ko video zose ziri kuri YouTube channel ye zifite views zingana na 39,000,000. Mu gihe tugarutse ku muhanzi wo mu Rwanda bita Bosco Kwizera, wamamaye cyane nka Juno Kizigenza, ku rubuga rwe rwa YouTube akurikirwa n'abantu 536,000, kuri Instagram akaba akurikirwa n'abantu bangana n'382,000. Mu gihe uteranyije views zose ziri kuri YouTube channel ye, wasanga yararebwe n'abantu bangana na 60,000,000. Video ya mbere ifite views nyinshi bakaba bayita Igitangaza, aho yari ari kumwe na Kenny Solo na Bruce Melody, indirimbo ifite views zingana 8,700,000. Iya kabiri akaba ari indirimbo bita Shenge, imaze kurebwa na 8,000,000. Ku rubuga rwe rwa Facebook akurikirwa n'abantu bangana n'182,000, mu gihe kuri TikTok akurikirwa n'abantu 257,000. Kongeraho niyo kuri Spotify, aho akurikirwa n'42,000, ndetse akaba afite n'abantu bamwumva buri kwezi 27,000. Nawe wikoreye imibare neza, wahita ubona yuko umuhanzi bita Juno Kizigenza aruta cyane umuhanzi bita Sat-B. Nawe nukora ubushakashatsi uzaza umbwire.